Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha, akatwuzuza na sida. Imana ishimwe, tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryayo. Aha ni iby'igiciro, ni ibyo kunezerwa, kubera ko ijambo ry'Imana riratunezeza. Ijambo ry'Imana ni ngombwa, ijambo ry'Imana riratuyobora, riba ririmo inama nziza, riba ririmo inkomezi, ririmo imbuzi. Ijambo ry'Imana ni byose, aha harimo byose wakenera, ukabaho neza, ukagira ubuzima bwiza. Harimo inama nziza zitayobya. Iyi Bibiliya ntabwo iyobya, irimo ibyiza, tugira inama nziza, amategeko meza, kandi biri muri iyi Bibiliya, ibitubwira, ibidusaba, nta mategeko abihana. Imana ishimwe, Imana itugirire neza. Rero dukunde ijambo ry'Imana, rye rituryohera, ni ibyo kurya. Nshimye Imana rero ko tugeze muri aka kanya keza. Nshimye Imana kurinda kwayo, nshimye Imana gukomera kwayo, nshimye Imana ko ari urukundo rwinshi. Nshimye Imana ko itugenera ibyiza, n'Imana izi ibidukwiriye mu gihe gikwiriye. Imana ishimwe, yatugenera ijambo ryayo tugiye gusangira mu minota itari myinshi. Reka tubanze dusenge. Mana, turagushimye kuko umwanya mwiza udushyikiyemo, ni umwanya ukomeye, umwanya wo kumva ijambo ryawe, ni umwanya twubaha, ni umwanya mwiza. Ijambo ryawe turarikunda, rifite umumaro mwinshi. Ni ibyo kurya by'ubugingo, ni itabaza rimurika ibirenge byacu. Ijambo ryawe turarikeneye mu gihe nk'iki. Shimwa Mana ko uduha uburyo bwiza bwo kuryumva no kurisangira na bene Data. Ni ukuri iry'aka kanya rifashe imitima yacu. Nanjye ugiye kuvuga ntaba ari njye mwami, njye waciye bugufi mb'igikoresho, wowe ushyirwa hejuru kuri Imana. Icyubahiro cyose tugihaye wowe, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Ijambo ry'Imana tugiye gusoma, turabisoma mu mubwiriza igice cya 11. Reka duhere ku murongo wa mbere tugeze ku wa gatandatu. Mubwiriza umutwe w'amagambo haranditse ngo kora ibyiza ugifite uburyo. Nyanyagiza imbuto yawe ku mazi, kuko igihe nigisohora uzayibona hashize iminsi myinshi. Ubigabanye barindwi ndetse n'umunani, kuko utazi ibyago bizatera ku isi ibyo ari byo. Iyo ibicu byuzuwemo n'imvura biyisandaza ku isi, kandi igiti iyo kiguye cyerekeye ikusi cyangwa ikasikasi, aho kiguye niho kiguma. Uhora yitegereza umuyaga ntabiba, kandi uhora areba ibicu ntasarura. Uko utazi inzira y'umuyaga iyo ari yo, cyangwa uko amagufa akurira mu nda y'utwite, ni ko utazi imirimo y'Imana, imirimo y'Imana ikora byose. Mu gitondo ujye ubiba imbuto zawe, kandi nimugoroba ntukaruhure ukuboko kwawe, kuko utazi ikizera ari iki cyangwa kiriya, cyangwa yuko byombi bizahwanya kuba byiza. Iyo ni umubwiriza. Umubwiriza ni nde se? Ni Salomo. Ni Salomo. Salomo yari afite amagambo y'ubwenge. Yari afite amagambo y'ubwenge nk'uko mubizi. Salomo yari umunyabwenge cyane. Salomo yimye ingoma y'ubwami akiri muto. Akiri muto agomba kuyobora Abayisiraheli, asimbuye se Dawidi. Dawidi w'intwari cyane cyane nk'uko tubizi. Salomo rero amaze kugera ku ngoma, icyo yakoze ni ugusaba Imana ubwenge. Asaba neza cyane, Imana irishima. Asabye ubwenge, Imana imuha n'ibindi. Imuha ubwenge yasabye, mu butunzi, mu icyubahiro, mu gukundwa. Salomo aramamara. Rero yari afite ubwenge, no mu mvugo ye urabyumva ko iyo yavugaga, yavugaga ajimije. Yavugaga iby'ubwenge bikumvwa n'abanyabwenge. Uyu mugabo yari azi ubwenge cyane. Aha ngaha rero yari mahugura ubwoko bw'Imana nyine, ababwira ati kora ibyiza ugifite uburyo.
ni ijambo rikomeye. Kora ibyiza ugifite uburyo. Ni nkaho yakavuze ati kora ibyiza bigishoboka kuko hari igihe uzashaka gukora neza bitagikunze utakibishoboye nta buryo buhari bitakunda uri kurogereta uri kukwicuza kubera iki ntakoze ibyiza kandi byarashobokaga ni ukubera iki hari igihe abantu bazicuza impamvu batakoze neza kandi bari bafite uburyo bwiza bwo kubikora. Imana natwe iduha ubwenge. Iduha ubwenge bwo gusobanukirwa ijambo ry'Imana, iduha ubwenge bwo kubaha Imana, iduha ubwenge bwo gukora ibyiza tugifite uburyo. Ahantu harakomeye. Ahantu harakomeye, ahantu hasaba gushishoza, ahantu hasaba amaso y'umwuka. N'amatwi y'umwuka kugira ngo wumve ibi bintu kugira ngo ubishyikire. Salomo yari umunyabwenge. Kora ibyiza ugifite uburyo. Ngo nyanyagize imbuto yawe ku mazi kuko igihe n'igisohora uzayibona hashize iminsi myinshi. Bihura na rya jambo rivuga ngo gira neza uzayisanga imbere. Jya ugira neza kuko ineza uyisanga imbere. Ni ukuvuga ngo iyo ugize neza byanze bikunze ubona ibyiza. Iyo ugize neza byanze bikunze urubyaro rwawe abuzukuru abuzukuruza basarura ineza yawe yenda utanakiriho. Imana idufashe. Uyu Salomo nawe ahagaze nyine mu migisha ya se Dawidi. Dawidi yabaye intwari agira ishyaka ry'ibyiza agira ishyaka ry'Imana arwanira Imana ishyaka ku buryo bufatika ku buryo bugaragara. Dawidi yari umurwanyi urwana n'abanzi b'Imana. Ntabwo yemeraga umuntu avuga Imana nabi, ntabwo yemeraga umuntu atuka Imana. Oya, Dawidi ntiyabyemeraga. Salomo nawe habyungukiramo Imana bari we yemerera ko ayubakira inzu yabyimye se ariko ibiha Salomo. Mu by'ukuri inzu y'Imana yagombaga kubakwa na Dawidi kuko niwe wayiwagize ibyo hishurirwa, niwe wari wagize ibyo yerekwa. Aravuga ati ntabwo twakomeza kuba mu mazu meza hanyuma ngo Imana igume mu ihema. Birakwiye ko twubakira Imana inzu nayo ikagira ubuturo bwera. Imana ibona Dawidi atekereje neza iranabimushimira, iravuga ati twatekereje neza ariko wihangane sorry ntabwo ari wowe uzayubaka. Kubera ko Dawidi yari umurwanyi yishe benshi, yishe abanzi b'Imana ibiganza bye nyine. Imana yavuga ati umuhungu wawe niwe uzanyubakira inzu. Nguyu Salomo rero umuhungu we ibyo byose yari abizi ariko akabona aracyari muto. Niko kwisabira ubwenge. Bene Data, Imana itwigishe gusaba neza, tujye dusaba igikwiriye, dusabe n'igihuye n'ubushake bw'Imana, dusabe mu by'ukuri Imana ibone ko dusabye neza. Kubera ko gusaba hari igihe gusaba kuba kuri no mu ntekerezo zacu. Nicyo ushaka, nicyo ugambiriye, nicyo wifuza, muri mind yawe harimo ibiki? Ni ibiki wumva byagerwaho? Utekereza iki? Ugambirira iki? Ushaka iki? Aho hantu Imana ikorana natwe cyane ikareba mu by'ukuri ibyo dushaka n'ibyo twifuza. Kuko Imana yabwiye Salomo ati gusabye neza kuba udasabye ko abanzi bawe bapfa ngo bashireho. Kubera ko Dawidi we muri mayindi yahoraga asaba ko abanzi be bapfa, iki kintu yahoraga abwira Imana, Mana urwanya abandwanya, endi ingabo nto ni nini, hagurukira gutsembaho abandwanya, ibinyasamiye Mana bimare. Nibyo byabaga muri mayindi ya Dawidi. Ariko noneho umuhungu we Salomo ntabwo ariyo cyari muri mayindi ye, we yishakiraga ubwenge. Urumva ko baratandukanye. Imana iba yahabonye iravuga ati usabye neza kuba udasabye ko abanzi bawe bapfa ngo bashireho. Usabye neza. Ntusaba ubutunzi ukaba udasabye ubutunzi, ukaba udasabye gukomera no kuba igitangaza. Usabye neza. Kubw'ibyo rero kubera ko usabye neza ndaguha n'ibyo utasabye.
ubwenge ndabuguha, ndaguha ubutunzi, ndaguha icyubahiro, ndaguha kwamamara, ndaguha gukomera, kandi n'abanzi bawe ntacyo bazagutwara. Humura, wasabye neza. Imana itwigishe gusaba neza. Ubwenge rero arabubonye. Aha twasomye rero naho ari guhugura abantu, ababwira ati jya ukora ibyiza ugifite uburyo. Ni ijambo ryumvikana. Jya ugerageza gukora neza ugihumeka. Igihe cyose ugihumeka, ubwenge bwawe bukora neza, utekereza, jya ukora neza. Bene Data, twitoze gukora neza. Twitoze gukora ibyiza, twitoze gukora neza, twitoze gutekereza neza, dutoze ubwenge bwacu gutekereza neza, dutoze amaso yacu kujya areba ibyiza, dutoze amaboko yacu gukora ibyiza, dutoze ibirenge byacu kujya bigenda bijya heza, ariko cyane cyane dutoze umutima wacu gukunda ibyiza. Gukunda ibyiza. Imana idufashe cyane. Imana itugirire neza. Imana ikunda abantu baba batekereza ibyiza, bagambirira ibyiza, babona ibyiza atari bibi. Kubera ko ni Imana, imigambi dufiteho ni myiza, ntago ari mibi. Migambi y'Imana ku buzima bwacu ni myiza. Imana idufitiye ibyiza. Imana igambirira ibyiza kuri twe, ntabwo ari bibi. Bantu ntibakabatera ubwoba ngo bahore babereka ibibi gusa. Bantu babwira abantu ko bagiye gupfa ngo bagashira. Bantu bahore batekereza gupfa gusa, bakabwira abantu ko bazapfa. Why? Migambi y'Imana ni myiza kuri twe. Satani ntababeshe, ntabakange, ntabatera ubwoba. Oya, Imana idufitiye ibyiza. Imana itugambiriyeho ibyiza. Ntabwo ari ngombwa ko muhora mutera abantu ubwoba. Kubera iki se? Ntabwo muri Imana. Kandi mwiyibeshera ngo yavuze itavuze. Ntabwo igishishikaje Imana ari ukwica abantu no kubarimbura. Kubera se iki? Ntabwo ari cyo. Ntabwo ari cyo. Imana ni urukundo. Imana ni nyembabazi. Migambi yayo ni myiza. Ibyo yibwira kutugira ni byiza, ntabwo ari bibi. Njye niko mbibona. Ijambo ry'Imana niko ribivuga. Ariko mureke iterabwoba. Mureke gutera abantu ubwoba ngo abantu bahore mu bwoba. Imana idufashe. Imana itugire neza. Gusa twige gukora ibyiza tugifite uburyo. Kora ibyiza ugifite uburyo. Kora imirimo myiza Imana yakuremeye. Imana yaturemeye imirimo myiza ngo tuyigenderemo. Kora imirimo myiza. Imirimo myiza yo gukora irahari. Ibyiza byo gukora birahari. Imana idufashe. Kora ibyiza ugifite uburyo. Nyanyagize ndetse ngo nyanyagize kuko uzabisanga imbere. Imana itugire neza. Ngo ibicu byuzuwemo n'imvura biyisandaza ku isi, kandi igiti iyo kiguye cyerekeye ikusi cyangwa ikasikasi, aho niho aho kiguye niho kiguma. Ngo uhora yitegereza umuyaga ntabiba, kandi uhora areba ibicu ntasarura. Ibyo navugaga. Nuhora wumva amajwi y'abakubwira ko uzapfa, nuhora ubona ibigutera ubwoba bikwereka ko ubuzima bwawe bwarangiye, ntacyo uzageraho. Ariko nuhora ubona imigambi y'Imana kuri wowe, ugahora ubona ubuzima bwiza kuri wowe, ugahora ubona ko Imana ikurinze kandi ikwifuriza ibyiza, uzakora neza kandi uzunguka. Abantu batekereze neza, batekereze ibyiza. Abantu bareke gukanga abandi. Imana idufashe. Uko utazi inzira y'umuyaga iyo ari yo, cyangwa uko amagufa akurira mu nda y'utwite, niko utazi imirimo y'Imana ikora byose. Mureke Imana yitwa Imana. Mwiyitekerereza. Hari abantu batekerereza Imana bakumva bayigira inama, bakumva bayitegeka icyo gukora, bakumva babwira Imana ngo Mana bakureho bamareho. Kubera iki ariko? Kubera iki? Mureke Imana yitwa Imana. Ntabwo imigambi yayo muyizi. Imana yaduhishe byinshi. Niyitekerereza. Niyifite byose mu kuboko. Kuko utazi uko umuyaga
ntumenye uko amagufa akurira mu nda y'utwite. Imana ni rurema n'irema, uko utazi uburyo irema, uko utazi uko ari ibintu, wayi bitekerereza ibyo igiye gukora. Imana idufashe cyane. Mu gitondo ujye ubiba imbuto zawe, kandi nimugoroba ntukaruhura ukuboko kwawe, kuko utazi ikizera ari iki cyangwa kiriya, cyangwa yuko byombi bizahwanya kuba byiza. Ugira neza gusa, ugirire bose neza, bose ugirire neza bose, kuko ntabwo uzi aho muzahurira, ntabwo uzi uzagutabara ugeze mu kaga, nta nubwo uzi uzarengera umwana wawe ageze mu ngorane. Wowe ugirira neza bose, kandi igihe cyose ujye ugambirira neza. Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza. Uyu ni umunyabwenge Salomo, arimo araduhugurira gukora ibyiza bigishoboka, gukora neza tugifite uburyo. Mwene data ugihumeka, gambirira neza, kora neza, tekereza neza, ifuriza abantu ibyiza, wibifuriza urupfu ujya ifuriza abantu ibyiza. Imana ni nziza, Imana ni urukundo, witera abantu ubwoba, ubahamura ujya bantu n'ab'Imana yabaririye mu ishusho yayo. Nta n'ijambo tubafiteho, Imana yonyine niyo ifite ijambo rya nyuma ku muntu yaremye. Rero dutuze, twifurizanye ibyiza, dukundane, tugambirire neza, tugire bose neza, tunyanyagize inyanyagizo. Imana ibahe umugisha. Mana turagushimye ku bw'ijambo ryawe ryiza, ririmo inama zikomeye. Mwuka wera dushoboze kuzishyira mu bikorwa, twige gukora ibyiza tugifite uburyo, kuko hari igihe tuzabishaka tutakibishoboye. Mana duhe gukurikiza ijambo ryawe, duhe kuryumvira no kugendana naryo, ritumurikire muri ubu buzima, kuko ijambo ryawe ntawe riyobya, ahubwo nitabaza ritumurikire. Urakoze rero kuby'aka kanya, reka riherekezwe n'imirimo n'ibitangaza, kandi icyubahiro gikomeze kuba icyawe, byose tuzajya mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen. Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha, akatwuzuza na sima.